Ariko njye ntabwo nakundana n'umusaza, mbona umuntu ukiri muto. Oya. Ukunda abantu batoya? Cyane, njye nkunda abantu batoya. Ese ubwo uwo musaza ninkundana nawe, tukagenda mu muhanda, umwe agaca undi agaca hariya, ntari proud yiwe, byaba bimariye iki? Njyewe umva nkunda agatwiko cyane. Ukunda agatwiko? Cyane rwose. We n'umusore wawe? Cyane. Mugenda mufatanye ku rutugu? Umva. Ibintu bimeze neza. Twagera n'ahantu nakumva ndushye, nta n'ibiro byinshi nifitiye, akanterura. Bivuga wagira ngo uri romantique. Njye ni romantique. None se umukobwa wabyaye, ubwo mu fille-mère muri rusange, akwiye gusaba umusore ubukwe, cyangwa n'ubundi aba ari kimwe kimwe, ntakwiye gusaba umusore ubukwe, ko bakora ubukwe? Afite uburenganzira bwo kumusaba. Kumusaba ubukwe? Ni cyane, kuko hari igihe nk'umukobwa ashobora kuba yarabyaye bimugwiririye. Yego. Ah, bimugwiririye gute? Ubu hari abantu benshi batajya babyara, ashobora gusanga atwite inda akayikuramo. Ariko nk'uwo nguwo wagize amahirwe wenda yo kuvuga ati: "Reka mbyare ndebe n'umwana," ntawe ngewe ndi uwo musore namuha ubukwe bwiza. Atari wowe mwabyaranye? Cyane rwose. Nk'uko tugahura, nk'uko nkasanga ufite nk'umwana.